Umutipe aza yizamura. Numvise rero ndavuga ngo niyo mucuranzi, ngo ubunararibonye bwiwe cyangwa ngo ubuzobere abifitemo, wakicara kuri se ngo wakibona utya senta watarayikozaho intoki. Ngo abantu bazanezewe. Oya ye, ngo aruta ngo bantuze ba Patrick Kavoma batanu bacuranze basore. Blaise, urumva ukuntu ayo mazina ari meza? Ariko ngo ni dogiteri, ngo ni beya. Ayiwa, ayiwa. Ngo ni umugabo wandutira, ngo ariko narahumiwe kandi numvise amakuru ngo ni umunyabwoba. Mwiriwe, abandi mwaramutse, bitewe n'aho mugiye muherereye. Amahoro y'Imana n'abane namwe mwese. Nje uri kuri microphone ni Uwase Sara, hanyuma ikinyamakuru ni cya kindi, ni Kim Films. Rero utarakora subscribe, turagusaba gukora subscribe, share, comment, kugira ngo tuze duhora tubana umunsi ku wundi. Rero mbahaye ikaze n'akaribu kugira ngo twongere kandi dutaramane. Imbere yacu dufite umutumirwa, umusitari uri mu kubica bigacika mu makomedi, mu tuntu n'utundi, afite umwihariko wiwe. Turwaye karibu hano kwa Kim. Urakoze cyane. Wakwibwira abadukurikiye? Amazina ni yayandi gusa. Ni ayahe? Amazina ni Sava Ndanyuzwe, nkaba nkorera kuri Sava Show. Ngira ngo ni uko. Ivuge kinyamurenge. Niba nk'umunyamurenge, ndi umunyamurenge nk'uko wabivuze, ndi umunyamurenge w'umwana muto cyane. Umwana ukiri muto, iwacu ahari mu Bibogobogo. Ngira ngo ni uko. Ibindi Uri umupapa, uri Nibyo nganamwo, ko ndabitegura kuba umupapa, ariko ntibiraje muri gahunda, ndacyari mbitegura. Aha, uratubwiye ngo uri umunyabibogobogo. Kabisa. Niho wavukiye? Niho navukiye. Wavuyeyo uzi gukama n'ibintu byose? Wimvugira ibintu. Ibyo nibyo byanje. Wari uzi gukama? Wavuyeyo ryari? Ukunda cyari mubisi hano. Uracyari mubisi? Mubisi. Bishoboke ko duhura aribwo ngishika, ndacyari mubisi ndata. Kabisa kabisa. Aha, ni irihe tandukaniro uzi ubona rya hano no mu Bibogobogo? Ayiwewe, itandukaniro rya hano iwacu ni byinshi, ni ibintu byinshi. Aha ngaha haba ibintu byinshi bidahuye n'iby'iwacu. Yego, nk'ibi? Aha ngaha iwacu habaga ibintu byinshi tonaruha nkompare n'ibintu biba aha ngaha. Aha ntanga nza mbona. Tanga. Aha ngaha kuva mfashitse mbonye uruzi rimwe, uruzi rutemba runini. Mbonye uruzi rimwe aho. Ni ibintu byinshi, ni ibintu tosubiramo. Iwacu hakaba abagore baza bakenyera. Ariko ndore mwebwe umusuruwari problème. Aho ni ibintu byinshi tubisubiyemo ngira ishavu ryinshi kuno kwamandira, kandi mama ari kure, ntiyo sinabona umpoza haki ya Mungu. Oya, natwe twogerageza tukaguhuza, ni ngombwa mama wawe. Mama, nta mama, nta guceceka. Umukecuru waracyari ruguru? Oya, mama na papa babe Burundi. Kabisa kabisa. Niyo wigiye? Ese nize. Wamu nka gusa? Oya, yisi ntahemuka, nigiye iwacu muri Kongo. None ko wari uvuze se ngo ntiwize, abigiye muri Kongo ntibaba batarize? Narize. Nize yanje make nyine, nigiye muri Kongo. Tucega tunda kuza hano turabasanga. Murahadusanga. Turabasanga. Tubaye kaze n'akari mu buhunzi. Murakoze cyane, ariko ntibyaduhiriye mu buhunzi. Ntibyabahiriye gute? Ni gute butabahiriye n'ubundi n'abandi? Ariko nubwo hari ababishimira ubuhunzi, hariho n'abatabwishimira, nk'aho ati ntibwampiriye gute? Je ntibwampiriye. Ndabaza ngira ngo ariko aka kandi umuntu akiba ruguru baza bumva bavuga ngo muri Kenya, ukaba bari ahantu kweri. Ukumva wifuza nyine no ko kuhagera. Ko kuhagera. Wowe utaraza, uretse. Wamugenda utuze, ugabanye isukari. Agabanya isukari. Ugabanye isukari ko aha si ahantu. Noneho nka nagize amahirwe mpamasigara i Burundi. Itibaza bambara amapataro, ariko usanga abagore baha umugore yambaye ipataro baza Umugore mukuru. Uri muto aha ngaha, umugore aza kura, umugabo aza kuramo ipataro, umugore akaba yivusemo, umugore yayambura nuko aha ngaha ntukimenya umugabo n'umugore. Ni ivi na ivi. Zaragoranye. Gahumamunwa kabisa. Sava tumaze kumumenyera kuri channel yitwa gute hari? Sava Show, njyewe Show. Ni wowe Show. Ukaba uvuga gusa ngo Sava. Show. Ibindi naje ukabindekera nkavuga ngo Show. Kabisa. Noneho Sava. Show. Ngo uri kubica bigacika, ufite umwihariko wazanye muri industry. Biriya bintu wabitekereje gute? Biriya bintu gapapa niwe wavuze ngo ni uduphrase. Nararyamye Yesu arakampasa. Agupasa turiya duphrase. Ampasa uduphrase, barambwira ngo fata iyi nzira. Fata iyi nzira uzarebe ko hari icyo uzageraho. Rero nkaba ari aho yavuye iriya nzira ya turiya duphrase. Uri mu kubona se byibura harimo bigenda biza? Ko biraza, ariko icyoba cyiza ni uko mwobidushyigikiramo kuriya, kandi nicyo nza mbigaya cyane. Hariho abaza babitekerezaho bakabura aho bobivugira, ariko nje waje reka mbivuge. Abantu ni benshi bafite impano kandi bifuza kuzigaragaza, ariko babuze uburyo bozigaragaza. Kandi umunyamurenge wese avuze n'ikinyamurenge cyonyine kirasekeje. Nayo ni indi mpano. Biteye ubwoba. Wari wumva hari umuntu wari wumva wese avuga ngo nifuza kuvuga igifurero? Ariko ubu nyine tunashimira abakobwa b'Abanyarwanda harimo n'abahungu bahagurutse mu gukunda ikinyamurenge, ururimi rwacu rw'ikinyamurenge. Si uko rero, cyangwa nyine wumva hari umuntu uvuga ngo aza yifuza ko umuntu avuga ikirundi cyangwa ikijyano. Ibyo ntibibaho, ariko Ntibibaho. ariko ururimi rwacu rw'ikinyamurenge nago ni indi mpano. Ni indi mpano. Rero tukaba dusaba kasabe abanyamakuru, dufite abantu benshi bafite impano zo gukina comedy. Comedy gasi yo mpano yonyine. Impano ni nyinshi abantu bafite bibitseho, ariko bakabura aho bobikorera. Rero nimwe mwakagombye kutuzamura, ariko mukaba mugenda gutya. Amatara. Ngo uriya ngo ukiri hariya, ngo ugifite bariya basabu, reka ngo nje ntiyonyegera njewe 5000, wowe 2000. Si ngaho ufite 5000 nje? Nje ndabo Sindabageza. mfite, nje sindabagezaga. Ndacyari muri 100 cyangwa 50. Jewe jewe wa 100 ngo sinokwegera uw'ibihumbi, uw'2000 ngo ntiyokwegera uw'ibihumbi 10. 10 cyangwa Bene uko abantu bakaba bishyira mu nzego, basigaye bakunda ibyubahiro nka Satani, sinzi impamvu. Ariko icyo bakiza ni uko Abantu mwokwimanura. Bamanuke borohe. Mworohe, mugabanye isukari, mugani babivuze. Bagabanye diyabeti. Bareke kwizamura. Abantu bose bahunga. Aha turi muri Kenya twese, niyo uzizamura gutaha, turi muri Kenya twese tuba ku munzani umwe. Umwe. Ejo nzagukenera, nawe uzankenera, bene uko. Rero tuzamure twe abana, twe tukiri hasi, tuzagere muri izo nzego z'aba Kimu, z'aba Ayayi, z'aba bene ba Top Level. Ese Porotopo yagiye? Sinzi, nawe ni ngaho. Yarazimye. Turamuramutse Porotopo. Ba TikTok, abo mwese mukagenda mutuzamura bene uko mwoba mukoze, ariko ngo ubwo ngo muri mu duhumbi tungahe, ngo twe tukiri muri 100 ngo. Tumwe twiyegereza. Kutavuze BMC se na ba Ba BMC. Wowe gute? Reka, bariya ni abataalamu ngo ibonere ba BMC, ba Mind, ba Emmanuel, ngo bariya ngo ntibegego, ngo ni abantu bari mu zindi nzego. Rero nyamuneka muzatuzamure nawe. Abana batoya ngo nti Uravuze ngo cyane cyane impano yawe ni ubukomedi. Ni comedy. Nzagerageza kubataka mwebwe kandi ga mbabwire, muzanga nzabavugaho. Ndimo kumva abantu bimyoza hano hanze, bambona bakimyoza, nzabavugaho. Muzatuzamure, muzange, nzabavugaho. Uzabavugaho. Ni iki cyaguteye kuvuga ngo uje muri comedy? Ninde byibura uzi ureba ukavuga ati: "Wow, uyu nguyu ni umureberaho kubera ko mukunda, hari aho ageze cyangwa se akora ibintu nkabikunda, ni umu legend muri comedy"? Ni nkande? Je nkiba ruguru nari nkunda kureba amafilime, ariko pana y'Abanyamurenge. Abanyamurenge batangiye vuba. Amafilime ya ba Kanyombya n'utundi dukomedi tw'abandi batipe b'u Burundi, ba Gasore, akandi kagabo kagufi bagize izina ryako. Ngakunda kubireba cyane, nkumva nyine nobikora. Rero maze gushika aha, ariko buce mbona Rusaku na Nyakinshasa na Ntuze na Kanyamukwengo. Noneho nyine ngenda mbikundaga noneho kurusha, kubera harimo abandi Banyamurenge. Noneho shika aha shimira na Zizajo, bariya nibo bambyaye bwa kabiri. Bakubyaye mu mwuka cyangwa Bambyaye mu muri mwuka, comedy? Bambyara no muri comedy. Bariya nibo barimu banje. Noneho nshitse aha, noneho mbona ba Rusaku, abantu nagaza mbonera kuri telefone, shika ndababona, shika n'abazizajo. Buce bazizajo dukorana akantu, ko nari nkunda kujana nabo Zaburoni utaraje hanze. Noneho dukorana akantu, turangize tuhave, ndireba. Ndavuga ngo ejo nibuca nanje Wakora kawe. Nakora akanje nyine, nirebe icyo afungura agacano kanje akanyine ka savasho. Noneho ndagakora nyine, nkarekera muri phone, nari ntarafungura cyane. Biratura buce mpura n'umutaramira nagakoze neza. Ndangize buce namwe yendaga mfungura channel yanjye, kora kamwe k'igisirimba, ndakibyina kweri, ndakibyina, ndavuga ati ndava aha. Mbizi ibyuya nyine, mbona noguma kubikora. Bijagamo bene uko, ariko cyane icyitegererezo canje ni Kanyombino, Kanyombya. Kanyombya niwe Niwe wakunze. Niwe nakundaga. Kumva wowe. Bucemo noneho mbone Kanyamukwengo na Rusaku, birushaho nyine, nama numva nyine nobijamo. Wobijamo. Aha, urakoze cyane. Ubu nyine turi mu kubona wibasiye abantu sakwe sakwe. Ruze. Ah, ngaga nzoza nkubwiraga, wewe nzoza nkubwira ubivuge kwa kundi wari kuvuga ubone. Aha, ahubwo ari ejo ugutera ibisakuza, bamwe bari kubigutera, bamwe bari Ngaho bintera. Saku saku. Ruzi. Gira umwana uzi uvuga vuga cyane. Ngico. Nyamujarete. Sako sako. Ruzi. Reka mbimuretse. Oya, ni ukurivuga ni amahoro, nta kibazo. Ese uri umunyamakuru, uri umukomediye, uri umubiki wowe? Wowe uzi ushakira. Wowe Nyamujarete, wowe uri mu bisakuzo byinshi, ngiye kuzakwandikira igitabo. Ayi wewe, nyabuna tazavari. Wewe uri muri comedy, uri mu bunyamakuru. Umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo gushaka gusangayo. Yose ni muri industry, yose ushaka muri industry. Sako sako. Ruzi. Gira umwana wanyobeye, sinamenye aho nomushakira. Ngico. Uwo ni wewe ntankunda. Wowe uzare muri byose, tuzakora iki? Oya, ubu uvuye muri comedy. Oh, warakuze. Nako oya, sinakuze, ariko ndabikunda kandi cyane gusa. Wari unabishoboye. Ariko. Hari igihe biba ngombwa ko uno muntu anajayo. Ese wazaretse tugakorana nyine comedy, ukambera mama? Sawa, nta kibazo, ndabyemeye. Urakoze. Aha uravuga ati ngaho dusubiriremo. Hari akantu nigeze kubona ukora kuri ba gapapa, ukora kuri bande. Kariya kantu karakunzwe kandi cyane. Cyangwa nimba hari abandi uba wumva ukeneye kuvugaho? Ni benshi. Ni amahoro, nta kibazo. Ngaho tujye mu sakuza. Tubijemo. Sako sako. Ruzi. Ibitwenge nanjye nzangarira ngaseka. Sako sako. Ruzi. Ayubakwe. Ngico. Ntandi ni gapapa yaya we. Sako sako. Ruzi. Ngira umwana se twamwita nk'ikirara. Ngira umwana w'ikirara uza utoragurika mu ikanisa, bigahinduka ibintu, bigahindura isura. Ngico. Eho ni kado. Sako sako. Ruzi. Ngira umwana wakoze umunwa uza wihaya kubi. Ngico, ngico. Ni dogiteri. Dogiteri uwese dogiteri. Uzi ko iwacu nari nzi umudogiteri umwe, njye sina naryumvanye mukwege gusa, mukwege w'i Bukavu w'umusha. Bucira babeya ngo ni dogiteri wazazindi se kuriya niki kaho umunyamakuru wazamudushaka ukamutubarira. Naramubajije, hari ikiganiro twakoranye kiraja hanze muri iyi minsi, muri iri yinga. Avuga ko ubwo budogiteri ni bene ubu. Ngo ni umuntu wari mu isi, iryo zina gusa ryamara rifata, ngo ariko ngo se ngo ninde utomwita ngo dogiteri, ngo arabibereye. Ko yishimiye agasirima kandi ngo amazina sinzi izina rya Beyanje. Si Beya nyine? Beya ni izina ry'abademu, iryo ni izina ry'abademu. Beya ni izina ry'abarobanurwa. Aho dogiteri ntiyabyigiye, sinzi akora mama Lucy, akora mugabo, ariko ndamukunda. Agabanya amazina menshi. Agabanya amazina menshi. Amazina umuntu wogira amazina ni nk'abashi. Umushinga yarara muri karitsiye imwe iwacu akiyita Bisimu, bwacya yagera ahandi akiyita Nyasezerano, bwacya yagera ahandi ngo ni Inosa, bwacya yagera ahandi umushakama kwiza akarere kose amazina. Noneho yiba mu muhana mukabura izina mwomwita none. Kubera nimba yibye mu muhana yitwa wenda Bisimwa, yiba ahandi ngo ni Nyasezerano, yiba ahandi akavuga ati hano ntuze Inosa yibye. We Inosa ninde? Inosa ninde? Noneho gamwamurangira na bene uko, ariko bewe twamufata. Mwamufatira? Ariko biragoye kumufata umuntu w'amazina ibihumbi. Azagabanya. Azagabanya. Ngo yitwa Gasore, amazina y'ababyeyi ngo ni Gasore Blaise. Nganyumva. Si meza ayo mazina ba? Si meza. Gasore. Gasore Blaise. Ubu ayo mazina ari meza. Ariko ngo ni dogiteri, ngo ni Beya. Ngo ni umugabo wandutira. Ngo ariko narahumyiwe. Kandi numvise amakuru ngo ni umunyabwoba. Nawe ariko yarabyivugiye wenyine. Yarabyemeye. Kandi nzagakora kariya kantu kiwe. Bakugakoraho content twumva. Beya yaravuze ngo ni umunyabwoba. Tumureke azarakara cyane. Kandi yarakaye bakanyaraje. Noneho yigeze kukurakarira uramubona. Yandakariye. Arukundo niba ari ukurakara, nimba ari agahaye yo bagira. Savuga nakayo. Kama kanyaraza gahanga kama kamera gutya. Isukari. Isukari kaza. Aha. Iyo ukora nka biriya bintu ukora mu buryo bw'ibisakuzo, hanyuma ukavugaho bariya bantu, ese bo bakwakira gute? Hari abaguhamagara bakakubwira ati turakwiyamye, cyangwa se hari abakubwira ati kuraje, iyo ni impano yawe, bigenda bite? Noneho bariya navuzeho bose ndizera ko ntawe natutse, kandi si ukuvuga ngo narakuvuze ngo narakuretse, reka. N'ubu nabakoreye mushake muzabyakira, sinabikora ngo harimo umutima mubi nyine. Ni agaphrase Yesu yampashije. Kandi nawe nyamujareti ningukoraho kubera umuntu ugira, ntukarakare. Nziyakiye. Uza ayi wewe naje uzanyakira ahubwo yuko bariya nakoreye buriya buntu, ntawe nabikoreye ngo ni umutima mubi, ahubwo ni ukugerageza nyine ndebe ko byoza. Ariko usibye ni Kado niyo twahuye, nawe araseka nyine. Yama yumirwa. Twahuriye aha nyine ku kabari ka Nyamavire, arandeba araseka. Ahubwo ati biriya wabiteye, ntaza kubaza yakubajije ngo Ntiyigeze biriya arambaza, wabiteye. Yarandambwira gusa, arambwira ngo wewe nta bindi yambariye. Naho abandi numvishije akomeza yizamura, numvishije ndavuga ngo yabonye ngo abantu ngo kuri social media ngo babivugaho, ngo babitindaho, ngo ntibagira mu mutwe, kandi aranantuka ngo atuka abantu ngo niwe mucuranzi, ngo ubunararibonye bwiwe cyangwa ngo ubuzobere abifitemo, wakicara kuri se ngo akibona gutya senda watarayikozaho intoki. Ngo abantu bazanezerewe. Oya ye, ngo ruta ngo bantuze ba Patrick Kavoma batanu bacuranze, ngo mbere akibona gutya senda, ngo Patrick niyo yacuranga ngo ibyahe, ngo byaramurusha gusa, ngo iyo akibona sente, bazabona sente ngo abagore bakamubatega amaboko. Noneho hazanezerwa abagore gusa iyo yacuranze. Ayo makuru ndayafite, niko numvise. Ariko se nkawe, tukiri aho ngaho, ni tubwira abacuranzi batatu mu gisirimba wemera. Turuzi imbere cyamwishe ni umunwa. Ni umunwa. Ariko umuntu uje nemera kumukunga, kandi natareba naguma kugira kuriya, ngiye kwiga sente nzoza ncurangira ndutira, kandi ndamashije. Uzi ucurangira ndutira? Kubera ukuntu azatuma bingwa nabi muri estomac, nzabyuka igitondo kimwe ngende n'umukunga, kandi nzaza ncuranga gusa buriya buririmbo bworoheje, nzoza ncurangira ndutira mpamu ya Mungu. Aho ari mu bantu ariko wemera. Bea. Bea nari mwemera mbere, ariko agume kugira kuzamura diyabete, mushyira hasi. Ubu nyine umucuranzi nemera, Kavoma ari imbere, Patrick aragiye. Nkemera Mbangutse, kemera n'undi muhungu wa Kasarani Bizima. Abo nibo bacuranzi baza bacuranga nkumva. Nawe ukaba nk'uwishaganye. Mbona nko kwishiganya, nkumva nyine ibintu gatangira kubahabwa neza, gatangira guhabwa beyi. Ukamubaza impamvu akuwoza kuzana rimwe mukicarana na Bea kuri kamera. Ayi wewe, Imana ikamungabiza. Numubaza, ariko Bea ndamufana gusa azagabanya amazina, ngahagize amazina ibihumbi nk'ay'abashi. Nigeze kumva avuga ngo ibisimba byo nyine ngo asigaye ngo bimeze nk'iby'abashi, ngo ni nk'iby'abashi. Umushi yaracuranze, umushi tumuzi ku isuka. Ku isuka. Ku isuka. None bamuzanye kuri sente gute? Père azarurungira. Azarurungira. Uzamunshakire. Nzamukuzanira mbahuze na Sawa. Bea. Sawa kabisa. Rero tugana ku musozo w'ikiganiro, muri industry hariho abana benshi nk'uko babivuze bafite impano. Benshi kabisa. Ninde uza wumva twoguhuza nawe wenda muri comedy mukazakinana, byibura ukavuga ati kabisa iyi comedy nyikinnye nk'uko numva nkinanye n'abantu numva ashaka, nk'abantu nka batatu wenda, ukavuga ati uyu yombera papa, uyu yombera mama, uyu yombera se mushiki wanje, uyu yombera gutyo gutyo, ubaye nk'amarore nk'uko ubyumva? Ni benshi. Dufite abakomedi benshi. Abenshi abatarabishyira hanze ga nibo benshi, kandi bafite impano zikomeye kurusha ababishyize hanze. Kanyamukwengo ni nka yabishogotsemwo, na Nyakinshasa. Babishogotswemo. Babishogotsemwo aba, ariko bari babikora neza. Naza nifuza, za nifuza, reka mvuge ngo za nifuza bariya nkabona za mbona bagize twogira nyine tugakora intuze zigize, ariko baragize babishogokamo. Se yaroye Kanyamukwengo ni ngaho twakora urusaku iwe, sinzi Kimuhorana. Rusaku nawe yarimwo umubyeyi, ariko aza kubivamo umubyeyi gito, ata umurimo. Ata umurimo. Ubu nyine sigaye mbona atabahari. Nibagaruke mu mirimo yabo. Barakenewe. Nimuze mukora ibyo byasigaye bidatunganye, mubitunganye. Baracyanakenewe. Murakenewe. Mugaruke musubire Umuhamagaro. mu muhamagaro wanyu. Ah, nimutinda ko ndaza. Ah, bose urabakubita. Muzaba ababenkeri, ariko abo nyine nabaza nifuza ko twakorana ni Kanyamukwengo, akiri Kanyamukwengo. Aho umuntu uza nifuza rero ni Dibo. Dibo waroroshe rwose, nzamukugeza. Aka uriya niwe muntu. Kandi ajya agerageza no kuzamura impano yicishije bugufi, impano za muri industry rwose. Dibo. Ari mu bantu bazizamura. Dibo. Dibo niwe bo nyine ni kawe muntu nza numva roho uri mu kuntumaho. Kandi mbona duhuye. Mwohuza ibintu bikaba nka neza. Atabaye umubyeyi gito, yoba imfura y'umubyeyi hakiya mu Dibo ahari turamusuhuje, kandi nk'uko tubivuga, abakomediye benshi bagiye banyura hano bagiye bavuga ko umubyeyi babona, umuntu ubazamura bumva bifuza gukinana nawe ni Dibo. Dibo nta wundi ndiho mbona ni nka Dibo, niwe mu Banyamurenge bose muri industry. Dibo ni nkawe mbona wakina ari nk'umubyeyi. Yego. Tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ngaho gira icyo ubwira abana bagifite izo mpano, birekure, bagire inama. Rero nta byinshi mfite zo kubavugaho. Nibakoreshe impano zabo, bazigaragaze, bakore, ariko hari benshi bafite impano ariko nyine batabishyigikiwemo n'ababyeyi. N'ababyeyi icyo twababwira ni uko borekura abana bakagenda ikibi ni ugukora ikibi nyine, ni ukora amakosa, ariko akiri ko akina comedy, ariko nyine bitangiye kuza. Mbere babona umuntu abigiyemo ngo abaye ikirara, ngo abigize gute, ariko ababyeyi barekura abana bazoza bagenda nyine nabo bashyira impano zabo ahagaragara. Harimo abakomedi, izo mpano, harimo abakomedi, harimo abanyamakuru, harimo abaririmbyi, ariko kugaramirwa n'ababyeyi cyangwa se kubura aho babikorera bigatuma batobikora, ariko cyane cyane kubura aho babikorera, bakabura n'ababazamura. Rero abana bagenzi banje, impinja nkanje, mushiruke isoni, mukore ibintu byanyu. Mwigaragaze, mugaragaze impano zanyu. Namwe abanyamakuru nimwe gamwe muzamura abantu, mugerageze mutuzamure. Ngiyo nama nobagira, murakoze. Murakoze cyane, naho ubutaha ubwo umunsi twagukeneye tuzongera tuguhamagare, kandi ndabizi ko utodutenguha wowe. Ndahari, ndi umuntu w'abantu. Uri umuntu w'abantu. Ah. Murakoze cyane, munyaruke kwa Sava Show. Show, mumukorere subscribe na share na comment, mubateze imbere kugira ngo abana nabo bagende nk'uko babyivugiye bazamuke, kugira ngo nabo bisange. Kandi mu by'ukuri ngira ngo subscribe, umukore subscribe nta gihombo, ntibitumye ngo n'uyimukorera izogabanuka kuri Kim Films. Nta mandamano nyawe. Nta mandamano arimo. Mukore amasubscribe na share na comment kugira ngo dukomeze dutezanye imbere, kugira ngo muze muhora mubona ibiganiro byacu. Murakoze cyane, nawe ubutaha. Cyawe cyawe.